Yesu ashimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Igitondo cyiza, turashimira imbabazi z'Imana, turashimira ubuntu bw'igorogota, turashimira kubaho, umwuka duhumeka ku buntu. Yesu aduhaye kongera guhumeka. Uyu munsi yongera awuduhaye, yongera twongereye kubaho, kurama. Imana isingizwe, Yesu asingizwe. Byose tubikesha ubuntu bw'Imana, imbabazi z'Imana, ineza yayo idahinduka. Imana ishimwe, ishyirwe hejuru. Igitondo cyiza buri wese ahantu ari, igitondo cy'umugisha, igitondo cy'amahoro, igitondo cy'ubuntu, igitondo cyo kubona Imana, igitondo cy'amashimwe, igitondo cyo gusenga, igitondo cyo kuririmbira Imana, igitondo cy'ihumure, igitondo cy'ibisingizo, igitondo cyo gukomera Imana amashyi. Haleluya! Igitondo cyo kuramburira Imana amaboko tukavuga ngo Mana shimwa, tukibyuka tugasanga umwuka ukirimo, tuwite muramburiye amaboko shimwa. Igitondo haleluya cyo kuzamura za zaburi n'ibihimbano by'umwuka mu bugingo bwacu, mu buzima bwacu, mu kanwa kacu. Imana ishimwe, cyo gushimira Imana ko turi amahoro, yaturindanye n'ibyacu n'abacu, cyo gushimira Imana ko turi amahoro mu bihugu turimo, cyo gushimira Imana ko ijoro ryose twabaye amahoro. Uko uri kose, uko waba ubyutse kose, uracyahumeka. Umuntu agihumeka, umuntu aba ari umukandida. Icy'ingenzi ni uko turiho. Hababaje ibyo wapfuye, ariko tugihumeka ukaba umwuka ukirimo, aho ngaho aba ari sawa, biba bikemera. N'ibindi byose ntacyo Uwiteka atahikora. Umuntu agihumeka nta kidashoboka, umuntu agihumeka ni ukuri nta kidashoboka. Imana yacu ni nziza. Yesu ahabwe icyubahiro, Uwiteka asingizwe. Reka uyu munsi rero dusome cyangwa se tuze gusengera muri iri jambo muri iki gitondo. Uyu munsi dusome Zaburi ya 17 umurongo wa 6 kugera ku wa 7. Zaburi ya 17 umurongo wa 6 kugera ku wa 7 haravuga ngo, Mana ndakwambaje kuko uri bunsubize, ntegera ugutwi wumva ibyo mvuga. Erekana imbabazi zawe zitangaza, wowe ukiza abakwiringiye babahagurukira, ubakirisha ukuboko kwawe kw'iburyo. Amen, amen. Haleluya. Mana ndakwambaje kuko uri bunsubize, ntegera ugutwi wumva ibyo mvuga. Iki gitondo Mana reka tubyature. Imana turakwambaje, turagushima. Banza ushimira Imana, banza uramburire Imana amaboko ngo Mana ndagushima. Nanjye Mana mama Benezeri ndagushima, ndagushima kuko uri Imana. Ni wowe dusenga, ni wowe twambaje iki gitondo, kandi icyiza cyawe ni ukuri budusubize. Twabwira abantu ntibatwumve, twabwira bene wacu ntibatwumve, yewe na situwasiyo n'ibintu byinshi tukiyambaza abakomeye n'aboroheje ntibabyumve, ntibanabishobore. Ariko wowe Mana, haleluya, we data wa twese, we mubyeyi mwiza, we Mana yandemye yaturemye, we Mana idukunda, turakwambaje, ndakwambaje, ndagusenze nona, ndakwinginze nona, ndaguhamagaye nona, kuko uri bunsubize iki gitondo, kuko uri bunsubize uyu munsi, kuko uri bunyiteho, kuko uri bunyumvire, kuko untegeye amatwi, kuko uri mu ruhande rwanjye, kuko turi kumwe. Haleluya, ngo ntegera ugutwi wumva ibyo mvuga. Haleluya Mana, ngo amatwi yawe ari ku byo dusaba, niko ijambo ryawe rivuga. Haleluya, ngo untegere ugutwi, ntegere ugutwi wumva ibyo mvuga. Imana ni Imana yumva. Imana yacu ifite amatwi, irumva, irareba, ifite amaso, ifite amaboko, irakora. Haleluya. Zaburi 115 ngo izindi mana zose zifite amaguru ntizigenda, zifite amatwi ntizumva, ibyazo ngo zifite amaso, zifite amazuru ntizinukirwa, ariko twebwe Imana yacu, haleluya, iri mu ijuru, yakoze ibyo yashatse byose. Ni ukuvuga ngo ibyo ishaka byose irabikora. Ishaka kugenda iragenda, ishaka kutureba iratureba, ishaka kudukorera imirimo n'ibitangaza amaboko yayo arakora, ishaka kutuvura irasa, ishaka kutwita, byose icyo ishaka cyose iragikora.
kubera ko ari Imana nziza, Imana ikomeye, Imana ishobora byose. karindwi, erekana imbabazi zawe zitangaza. Mana, erekana imbabazi zawe uyu munsi. Mana, werekaneho imbabazi zawe, werekaneho ubuntu, werekane ineza yawe, werekane gukora kwawe, werekane imbabazi zawe mu buzima bwanjye, werekane imbabazi zawe aho ndi bugende, werekane Mwami imbabazi zawe, impuhwe zawe. wowe ukiza abakwiringiye uyu munsi unkize, udukize Mana, ukize intambwe zacu, ukize ibyacu n'abacu, ukize ingo zacu, ukize abarwayi, ukize imitima ibabaye, udukize, utuvure, ukize muri twe Mwami, ukize mu bugingo bwacu, ukize. Haleluya, udukize. werekana imbabazi zawe zitangaza. wowe ukiza abakwiringiye kuko tukwiringiye Mwami, kuko tukwiringiye. udukize ababahagurukira, ubakirisha ukuboko kwawe kw'iburyo Mwami. udukize abaduhagurukiye mu mwuka, ubadukize. udukize abaduhagurukiye mu mubiri, udukize abaduhagurukiye n'intwaro zabo zose, ubidukize Mwami. udukize abaduhagurukiye na gahunda zabo, udukize abaduhagurukiye Mwami na misiyo zabo, udukize abaduhagurukiye mu mwuka ngo batere ibyo dukora mu mwuka, ngo batere imyuka yacu, udukize abaduhagurukiye mu mubiri, udukize Yesu we wazutse, udukize ahantu hose bitari bimeze neza, ubikize ahantu hose byacu byari bitewe, ubikize. udukize abaduhagurukiye rwihishwa, udukize abaduhagurukiye ku mugaragaro, udukize abari bahagurukiye amasezerano yacu, udukize abari bahagurukiye ibikorwa byacu, udukize abari bahagurukiye imiryango yacu, abari bahagurukiye urubyaro rwacu, abana bacu, udukize, ubakize mu izina rya Yesu. Ngerekana imbabazi zawe Mana, erekana imbabazi zawe, udukize Mana, erekana imbabazi zawe, unkize Mana, erekana imbabazi zawe, ukize ubugingo bwanjye, erekana imbabazi zawe, ukize amazina yanjye Mwana, erekana imbabazi zawe, ukize. Nzanditse kuri uyu munsi, nzanditse kuri buri saha, nzanditse kuri buri segonda, nzanditse kuri buri munota, byandikwe. Haleluya, haleluya. kari wowe Uwiteka, ni wowe unkiza abampagurukiye mu bwoko bwabo bwose, mu bubasha bwabo bwose, n'ubundi wongera ubankize, ubashyire kure y'ubuzima bwanjye. imyaka nsigaje kubaho uyikize, ibikorwa byanjye ubikize. Haleluya, imirimo y'amaboko yanjye uyikize, ejo hazaza hanjye uhakize. Haleluya, Yesu ushimwe, Yesu ushimwe. ibyanjye byose ubikize, abanjye bose ubakize mu izina rya Yesu, kuko uri Uwiteka umunyambabazi. imbaraga zawe zitangaza ziriho, imbabazi zawe zitangaza ziriho, ngo udukize, ngo ababahagurukira ubakirishe amaboko yawe, ukuboko kwawe kw'iburyo Mwami, kudukize. ukuboko kwawe kw'iburyo Mwami, kuneshereze. ukuboko kwawe kw'iburyo Mwami, kundwanirire. ukuboko kwawe kw'iburyo Mwami, kubankize. ukuboko kwawe kw'iburyo kubirukane. ukuboko kwawe kw'iburyo kubateshe. ukuboko kwawe kw'iburyo kubavuguruze. ukuboko kwawe kw'iburyo kubafate mbiri. ukuboko kwawe kw'iburyo gukora iby'ubutwari, imirimo ikomeye niyoroheje kuri bo Mwami, kubari bampagurukiye. ukuboko kwawe kw'iburyo kundwanirire, kumvugire. ukuboko kwawe kunsohozeho ineza, ukuboko kwawe kunsohozeho ubutsinzi, ukuboko kwawe kunsohozeho kurwanirirwa nawe, ukuboko kwawe kunsohozeho imirimo myiza, kuko wowe wankijije ngo wankijije abari bampagurukiye. ukuboko kwawe gusohoza ineza. urakoze Yesu, ndagushimiye kubw'uyu munsi, ukuboko kwawe Mwami gukoze iby'ubutwari, ukuboko kwawe Mwami kunkijije abari bampagurukiye, yaba ari bwishwe, yaba ari ku mugaragaro, mu bwoko bwabo bwose, mu bubasha bwabo bwose, mu mubare wabo bose. Witeka kubinkijije na gahunda zabo zose na misiyo zabo, n'ibyo bari bahagurukanye, ibyo byose ukaba ubinkijije. Yesu ushimwe, ukaba ubikijije ubuzima bwanjye, ukaba ubikijije ibyanjye byose, ukaba ubikijije amateka yanjye, ukaba ubidukijije uyu munsi, none n'ibihe bidashira. urakoze Mwami, ukuboko kwawe kw'iburyo ariko kubikoze. urakoze
Yesu, ukuboko kwawe kw'imbaraga gukoze ibyo bikomeye, ibikomeye, ukuboko kwawe kw'iburyo ko gushyizeho, haleluya, ubutsinzi n'ubutabazi, ineza yawe, mahoro, ushimwe kuko uri umunyembabazi zitangaza, ko werekanye imbabazi zitangaza ku buzima bwanjye, si rimwe si kabiri ubikoze, n'ubu urabikoze mwami muri iki gitondo kuri uyu munsi. Urakoze mwami, singizwa, amen, amen. Shalom, mwari kumwe na Mama Ebenezer.